Abaganga b'inzobere baturutse mu Bwongereza mu muryango Legacy of Hope batangiye ibikorwa byo kubaga abarwayi mu myanya y'ubuhumekero mu matwi n'indwara ishamikira kumara izwi nka herni. Mu bitaro bya Kaminuza bya Kigali CHUK kuva kuri uyu wa mbere kugeza ku wa gatandatu w'iki cyumweru hazabagwa abagera kuri 80. Aba ni abari bategereje ko bagerwaho. Ni uburwayi ngo bita herni, njye ntabwo nari nsanzwe nabuzi. Ariko sinzi ukuntu nagiye kubona mbona nagiye kumva nkumva mwiyashe harimo haranjye. Noneho ariko simenye impamvu. Mu kuribwa rero nagiraga nkumva mw'imbere muntu uza mwiyashe harimo arahindamo umuriro cyane. Guhinga urahinga ariko ntabwo uhinga cyane, kuko urahinga bagira ngo kumva ako gasonga karaje bigatuma urekeraho ngaho. Kuba ngiye kubagwa ndumva nishimye cyane, kuko ubwo burwayi burahita buvaho. Ikibazo mfite nicyo mu mazuru ntago nitaga nini nshaka guhumeka mumekera mu kanwa, nari nzi ko bitazakira pe. Ariko abantu muganga mu cyizere rwose ko nzakira. Gusa muri CHUK abakeneye kubagwa izi ndwara babarirwa muri 300 bakaba bahereye ku rutonde rwakozwe uko bagiye bahagera. Dr. Faustin Ntirenganya uyobora ishami ryo kubaga muri ibi bitaro yemera ko n'ubu umubare usigaye ari munini. Ikibazo gihari ni uko abarwayi ari benshi kuruta abaganga babavura, bakaba rero iyo baje badutera ingabo mu bitugu kugira ngo dushobore kugabanya umubare w'abarwayi bategereje kubagwa. Ibyo mu gice cy'umukondo nibyo mu Kinyarwanda bakunda kwita iromba. Ubundi usanga abantu banabyihorera ntibamenya ko ari uburwayi, ariko iromba ni uburwayi nyine iyo twita herni ombilicale kandi iravurwa ikanakira. Hari uburyo bwo gusimbuza ibindi bikoresho cyangwa se ibyo bita meshi. Meshi ni ifasha mubiri ivuye hanze. Ubundi hari uburyo bwo kubaga herni ukoresheje umubiri w'umuntu. Icyo gihe ariko usanga kenshi ibyo uko ubikoze hazamo tension, byo tension noneho bikazatuma utabyongera kugaruka. Ariko iyo ubonye ako gakoresha umuntu ashyiramo karahenda yego, ariko ubungubu dusigaye tugafite na za mituweli zirakishyura, tugashyiramo kugira ngo ya tension ntizongere kuza. To ibyo bita torezo recurrence, ku buryo bwo kugaruka bikaba buke cyane, hafi ya 1%. Yarabagira ibibyimba mu mazuru bikabagwa bigakira. Abaganga 30 bo mu muryango Legacy of Hope nibo bari muri iki gikorwa kirimo kubera mu bitaro bya Gahini, Kigeme, Rwamagana, Kibogora na Nyamata. Dr. Chris Opong ushinzwe ibikorwa by'ubuvuzi muri uyu muryango asobanura ko iyi gahunda ari iyo kunganira urwego rw'ubuzima mu Rwanda. Our aim is to help improve the health of people in this country and to provide. Intego dufite ni ugufasha Abanyarwanda kugira ubuzima bwiza, tubaha serivisi z'ubuvuzi zo ku rwego rwo hejuru. Ikindi kintu gikomeye ni uko ubumenyi dufite tugerageza kubwigisha abaganga ba hano mu Rwanda bize iby'ubuvuzi rusange, bakagira ubumenyi bwihariye mu bijyanye no kubaga herni. Ubu turimo gukorana n'abagera kuri 14, twizera ko ibyo tubigisha bizatuma bagira ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru mu kubaga herni. That they can offer the people of Rwanda a very high quality service in hernia surgery. Aba barwayi barabagwa ku buntu, nyamara iyo baramuka bavuriwe mu Bwongereza urwaye herni yari kuvurirwa amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 2, uw'indwara z'ubuhumekero we akishyura agera kuri 4 million. Karine Mutoni, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.